akiryamu wawe ngo gice ngo sigayagira ngo akantashira mu mazi mucaye abantu baba Kristo babarwanira kwizera bera bahawe rimwe baracyatanga isu mwamara mugatega amaboko twanezerwa tukaza tuja kugonga prafo narebye abasore bariko biterera hano aba bandi bamwe babisi babisaba abandi hamagara maze nyabirori karame nyabirori ngo atambuke nyabirori we ngo urakaza neza mubawe data ngo kuko wataramye imana nti waroga nti wasamba nyabiro ngiye intebe ngo ngwino wicara yesu ngo yitambike nyabirori ngo amubwire ngo mwami nyabirori ganiwe nafiriye none yaje umwami ngo ahaguruka avuge ngo urakaza neza nyabiro ngo wanesheje si imibabaro esupe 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 karakifiriti umwami amubwira ati wewe esupe sinkuzi wana wakaza wambara ubusa wakazugusha abahungu bakaza bakwifuza wambaye ubusa oh dore inzira yawe ngo esupe ahindukira abwira imana ngo nukuru kw'imana ngo ndagushimiye kuza kutazuca urwaka ibere ngo nako kidunda ari ke kagende satan ngo amubwire ngo urakaza neza ko nagushukishije ibishuko mfatara ngo urakaza nawe ngo uzubabare naje kuko ngiye kubabara ijambo rya gatatu ngo imana izokora twigira uko twigira yesu karaza dusambane cyane mwisi aibe aibe sana sherati asidi sana tuzabona barwaniye kwizera pahora aravuga ngo jewe maze kumera nk'ibisuka kugicana ngo igihe cyo kugenda kwanje kirasoye aravuga ngo narwanye intambara nziza nari nzi byo kwizera ngo igisigaye mbika iwikamba ry'ubugingo ngo ijye umucamanza wanje azampa kuri wa munsi ararahira yewe dusubire muri Alexandre kuko niwe ntindaho ndatinda ku bagabo batatu bigeze gupfobya iby'Imana nimara mbabwira abandi batatu bigeze kurwanira iby'Imana njewe ndaganira hejuru y'ijambo rivuga ngo kurwanira mushishikariye kurwanira kwizera abera bahawe rimwe isaha tuyikunkumure twatubwire twibukanye ayo magambo narangije gushimana nagira iki gitabo cyanditswe na Yuda kandi Yuda Susies Kariyote Yuda avukana na Yesu na Yakobo ni bene Yosefu na Mariya ariko gica amaze kuvuka no gukura tiyemera Yesu kuko bavukanaga yakaza musuzugura ariko Yesu ngo amare gupfa Yuda aza gukizwa kandi afite impamvu yakijijwe ngo yasanze abayuda ngo baza bakinisha ibijaga kiza bakabihindura potopoto k'abakristu b'ubu nyine abakristu b'ubu nyine bari mu gukizwa aho kugira ngo bakomeze baje imbere bagahindura ibyivuga butumwa potopoto mureke mbabwire ikintu kizokurereka umuntu waho usubira inyuma ni umuntu upfobye ibyo yabayemo nubona umuntu ukarakitika igitaramo yayiregeze kukibamo uzomenye yuko ari Alexandre umucuzi w'imiringa nta kindi kizomukwereka ni iryo Yuda arababwira ngo ngiye kubandikira bene wacu mwakinisha agakiza njewe kamenye vuba ariko mwebwe mwakamenye muramumenya none ko muratangira gukinisha agakiza mwahawe ku buntu reka mbandikire ngo atore ikaramu n'igitabo ashaka kwandika urwandiko kandi yandika urwandiko rumwe kandi rufite isura imwe ariko rurimo amagambo akomeye ntitwavuga ngo hami arababwira ngo bayuda bene data niko yavuze ngo bakundwa bene data ngubwo nagiraga umwete wo kubandikira ibyo agakiza mwaheshejwe na Yesu w'i Nazareti yego ni ngaho yababwira ngo na mukuru wanje arababwira ngo sinshaka ko mutamenya sinshaka ko mutamenya ibyo agakiza mwamukinisha umwumve mbabwira amakuru nimushishikarire mushishikare mugire umwete mushishikare gushaka kwizera abera bahawe rimwe ngo bakageze iteka ryose haleluya arangiza kuri kane arababwira ngo niyo mushishikariye kurwanira kwizera abera bahawe rimwe ariko mumenye ko hari abagabo basoseye muri mwe rwihishwa nabo mbabwira abo bicaye hano bambaye za siperi badefurije nabo basize n'inzara bambaye amakoti y'abakosi ni abagabo b'inzoba abandi barirabura abandi nibarebara abandi nibagufi mumenye yuko muri mwe harimo abasaseye muri mwe rwihishwa imbone muri mwebwe harimo abasaseye muri mwe rwihishwa reka mbabwire icyo ngo bagiye gukora
kitovuga ngo amen abo ngabo ngo bashatse kwangiriza iby'ubwami bw'Imana ngo no gupfobya iby'ubwami bw'Imana kandi ngo nabagabo batasabo bahima ndese ngo bazabahindura iby'Imana iby'isoniki bakabikeresha bakabikinisha aha icaga tatatu ati kandi mu bamenye nabagabo batazabavuga makuru meza y'itorero ijambo rya kane kandi nabagabo batagira ishaka ry'itorero nabagabo bafobya igitaramo cha gatatu nabagore bafobya igitaramo cha gatatu Yuda arabandikira arababwira ngo mushishikarire kurwanira kwizera bera bahawe rimwe bakageze iteka ryose abakristo baba barwanira kwizera twahawe rimwe Yesu ntazagaruka gupfa Yesu yaje rimwe azagaruka irindi rimwe aje gukubita abantu aje kubacira imanza abantu babakinisha kwizera abera bahawe rimwe Benoit abantu babakinisha gakiza imana yarakagupashije ugashaka kugakinisha ukakavamo abantu babakina n'ijambo ryima abo ngabo Yuda yarabavuze ngo abo nabadusaseyemo rwihishwa abo ngabo ngo nabantu batazabubahima nivyo titwavuga ngo amen atukufamire Yerusalemu arikidende zida nuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akaja muri cyo kidendezi haleluya iki gitabo isura nkuru nimwe no kuri imwe iki gitabo kandi kigabuyemo ibice bitatu ariko ibyo bice ndaje kubivuga nyuma reka mbaze mbabwira abantu badusesemo rwihishwa za haleluya nizishaka zibenki kandi ndabizi ko amagambo ngiye kuvuga abantu benshi badataha banezerewe cyane abantu gabamenyere ngo igitaramo tuzamuke tuguruke tugomba gukubita amagufwa abantu bakayarya bakayakaje Alexandre umucuzi w'imiringa ngo yagiriye Pahoro nabigihe yari mu rugenzi rw'iyo rwivuga butumwa utekereza umuntu yandikira undu rwandika kamubwira ngo uzirinde Alexandre umucuzi w'imiringa ngo yangiriye nabi cyane hariho abagabo bari mu kugirira itorero nabi cyane hari abagore bahagurutse kubwo kugirira abaturanyi nabi cyane hari abasore bahagurutse kugirira abakobwa nabi cyane hari abakobwa bahagurutse kugirira abasore nabi cyane abo ngabo ngo nabadusasemo rwihishwa tibazabaza badasaseye tibocha mu muryango tibazabaza izuba rifa bazabaza mukabwibwe mureke mbabwira ibintu bibaranga titwavuga ngo amen abo bagabo bazabarangwa n'amagambo yabo amagambo bavuga niho uzumenyera umuntu wasaseye rwihishwa umwivu ngo ntazanwa ari kindi ngo azanwa no kwiba no kurimbura ariko ngo umwungeri mwiza ngo asavuga intamazi kamenya ijwi rye ngo ni naso goze kamumenye kandi ngo yavuze inkaza zikirisa nakaza ndibuka tukiba munga ruera mariza ikamenya ko badahamagaye kirayi nayo igategereza kirayi Gashu ntiyo kwita ikamisha cheke se ko batangera ho njewe Gashu nukuvuga ngo umwungeri azamenyijwe intama izimenyijwe iry'umwungeri umwungeri akamenyijwe iry'intama Alexandre ngo yagiriye Pahoro nabi cyane yakoye abantu bari mu kugirira itorero nabi we yakoye abantu bari mu kugirira igitaramo nabi we abo ni abagabo ngo binjiye muri twe rwihishwa abo ngo badusaseyemo kibandi harimo aba bandi b'abakristu binjiye mu itorero baricara n'ababama babeta nibarya bazakubwira ngo repetition y'iminsi yose ngo tuyisibe none urya naguhamagara uzamenye ko ari Alexandre w'imiringa abantu bari mu guhamagara abandi ngo mwakabije namwe ngo gatatu cyane uwo nguwo uzamenye ko ari Alexandre umucuzi w'imiringa ngo ntibaza bakenera iby'ubwami bw'Imana ko byaguka titwavuga ngo amen ariko Yuda aravuga ngo nimurwanire mushishikariye kurwanira kwizera bera bahawe rimwe ngo bakageze iteka ryose ese kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa kudashidikanya ko bitazabura ko reka mbabwira abo bagabo bagise nabi Alexandre ndamuvuze ndamurangije reka mvuga umugabo wa kabiri ni umugabo witwa Diotrefe
ngo bigeze kuba mu paruwasi imwe na Gayo na Demetriyo muri Yohana wa mbere ya muri Yohana wa mbere isura ya mbere muramusoma Pawulo yigeze Yohana yigeze kumwandikira ngo Gayo ukundwa ngo ukiranuka mu byukorera bene data ngo namenye amakuru yawe ngo kukuza wakira abashitsi ngo kandi washa kubaherekeza ngo ukabaherekeza neza ngo ubwo buntu wagize ngo bwatugezeho iri yatwari tu reka mbabwire iyo umuntu akora neza ubuntu bwe buzabugera gikondo bukagera kabuga ariko umuntu ugira nabe bizabigera igisenyi Gayo ngo amare kubona urwandiko Yohana yamwandikiye ngo aragenda yegera Demetriyo ngo ararumuha bararusoma basoma letter Pawulo yari yabandikiye yari inshuti yiwe kandi iyo yaherezaga urwandiko babazaga kurusoma bonyine bamara bakarusingiriza itorero ngo amara aramubwira ngo wacu de trefe ni umugabo ngo ugira nabi cyane reka mbabwira de trefe ntitwavuga ngo amin uno mugabo ngo wangaga gucumbikira abashitsi b'abayumbe basaga kwitorera abo bagabo basaba forms abashitsi ngo ni gihe baje babwiriza akazavuga ngo ntibabwirije neza aho baje kubaherekeza mu ifaranga akazicamo akabaheza ifaranga igihe cyo kurya tabaheza ibiryo bibahasa agacamo nuko uvuga ngo ikintu cyose yari yaragitambamiye Dio tref abagore ba Dio tref bicaye hano bazabagabura ubuganza umushitsi yinjiraga kubita abana amaze akasa televiziyo agahungabana ariko Gayo Yohana yandikiraga aramubwira ngo Gayo ukundwa we umugabo wagwaniye kwizera bera bahawe rimwe ngo namenye inzuzi ukorera abashitsi ngo uzubagaburira neza kandi ngo baje kugenda ukabaherekeza neza ngusaba ugize neza ga ngo kukuzuherekeza abashitsi neza haleluya wa pasera karzo lawa ngo arangiza aje kwikiriza kundi mugabo w'igihume nkunda cyane aravuga ngo na Demetriyo ngo twamenye amakuru yiwe ngo kandagira ukuri ngo n'ukuri kwiwe kuza kumuhana ngo nawe ubwiwe ngo azavuga ko agira ukuri nimba hari ikintu kimaze abakristo n'ukuri gukeye uri hehe ndi nyabugogo aryamye hano ku giporoso haha nyabugogo wewe uraha ku giporoso ugeze nyabugogo gute ngo turi muri nyunga makorose ngo rezo kiracikira hari abandi uri mu guhamagara agafata telefone akazayihuhwamo ngo ndi kuri moto ngo umuyaga ni mwishingo rinda turavugana nyuma Radio trefa abacuzi b'imiringa nibyo baza bakora tibaza bemera kukuri kubaganza baza bemera kw'ikinyoma rico kiganza ariko aba barwanira kwizera bera bahawe rimwe tuzarwanya ikinyoma tugeze kugupfa ndetse niba nabiduhora babiduhora kuko turi abakristo babaja mu ijoro titwavuga ngo amen duheze imana icubahe haleluya ayi Zavugukuri unkunda Zavugukuri unyaganya Subiramo Zavugukuri unkunda ngume Zavugukuri unyaganya Subiramo we muririmbe twese twumve gucyo Zavugukuri unkunda ngume Zavugukuri unyaganya Haleluya Haleluya Amen Bibiri iravuga ngo turaharanira kurwandira ibyo bizera bahawe rimwe turaharanira twapigana ili tukamate kile Kristo ambacho ametukamatia nuko uvuga ngo turarwana uko bukeye nuko bwije mako turarwana kubera iki kuko twaturwanira kwizera iyo umuntu atarwana tabari mu bita abantu bari mu gusana bashitse iyo bashe baragaramye barisize bararambije hano hanze hari umurezi satani azaturega mu gitondo akaturega ni mugoro azaturega mu gicuku saa sita dusinziriye titwavuga ngo hami mutekereza imana ariko imana ni igihume mwo kagira imana imana izidusinziriza tukasama twese wa umuntu akagona nk'utagifite rero hari ubwo tuba dufite ntabwe kandi nubona umugabo cyangwa umugore arasinziriye atasamye
abari igitangaza uriya muntu twese dukunda kwasama ariko mureka mbabwira ibintu imana iziturinda nijoro imana ikaturinda umubu kuja mu kanwa ikawubwira ngo mwigireyo ikaturinda n'imbeba zirya ziba mu nzu umunsi yo advancing ikinja mu muhogo wa papira uburinzi bukomeye bw'imana ariko imana igashiraho bariyeri ikavuga ngo wambebawe uje mu ifu uje mu muceri ariko mu kanwa ka pasteur ntiwokageramo haleluya we haleluya kurwanira kotirari na teko sarangando yazo na ulangazo reka mbabwire undi mugabo wigeze kugirana nambuye ikote ari uwabikwaza he twavuga ngo amen duhese imana ishoye haleluya wa reka mbabwire undi mugabo wigeze kugira nabi abantu bari mwivuga butumwa twavuga ngo amen twavuga nabagabo bamwe bazabatanga isumu yo twagiye mwivuga butumwa bari bategerejaga ba bibiliya ariko abantu bagira nabi ye niba utumuntu azatekereza nkanje wavuye igisenyi ngo ugende uje kugura amazi uyashiremo isumu ntunzi ntuzi iyo nkomoka radio trefe mwagwiriye mu itorero ry'Imana mwabakristu babasha mu ijuru mwe muba mutanga amasumu mu bisi bidisi mu mazu yanyu abantu ntibakiryamo uwawe ngo gice ngo asigaye agira ngo akanta ashira mu mazi mu cyayi abantu b'abakristu babarwanira kwizera bera bahawe rimwe baracyatanga isumu mwamara mugatega amaboko twanezerwa tukaza tuje kugonga purafo narebye abasore bari ko biterera hano aba bandi bamwe babisi babisaba abandi twaceceka gusa ariko umwuka azatwereka ibintu byose umuntu utamba mu mwuka nawe wicaye uzumubona nundi waha witerera uzumubona siko bakecho azaba dukanga mwabakristu babasha mu ijuru mwabakristu babarwanira kwizera bera bahawe murekura amasumu mureka amasumu iherezo riraje ikindi gihe cya nyuma ikindi gihe cyo kuvugira imana ikindi gihe cy'iherezo abantu bareka amasumu abantu bareka umutima mubi abantu bihane abantu bahindukire tuje mu ijuru ry'imana haleluya we mwabaye gute pahora abwira abagaratiya mpasa we arababwira ngo se mwabagaratiya ninde wabaroze mweretswe Yesu Kristo nkubambwe arabamburwa muramwemera nyuma muragaruka mufata ibiheko nyuma muragaruka mugwiza amabara nyuma muragaruka ko barasambana mwinjiranyemo ni nka kurya ko abantu bagiye mu giteme babatema abakristo binjiranyemo abakristo ntukimenye umukristo n'utari umukristo bibiri zivuga ngo se ye abantu umukristo n'umupagani bahuriye niye duhuriye n'abapagani tomaza yesu zigalibula tomaza yesu zika itaho ego ikururizina yesu zika itaho ngo baromboroka bari baraye mu mazi umuhengeri urubabana mwinshi ngo bagera ku kirwa ngo igihe batangiye gutoragura bakomeza inshira ngo iva mu nkwi bari batoraguye ngo iramuruma abanyamuhana n'abapagani n'abatizera baravuga ngo ni ukuri kw'imana ngo pahora arapfa mu masegonde makeya pahora gusa ngo arakunguta akungutira muziko yamaguma arota abapagani n'abanyabwoba bakazaguma gutegereza ngo pahora aratemba ngo hagira akanya ngo ni ukuri kw'imana baravuga ngo ngo imana azatumanukiyemo arakunguta inzoka bibiri iravuga ngo tuzorya ibitwica ntacyo bizadutwara
tuzakandagira sokoropiyo ntacyozadutwa abarwanira kwizera abera bahawe rimwe ntacyo tuza turakomeye kandi turahari lelo e corte abanyamuka bazabagenda nk'abanyamuka umunyamuka ntazagira amahimba nubona umukristo aracaba mu mahimba uzomenye ko ataragera Golgota yari arangije yumva amakuru yaho gusa yamakubanuka ariko umuntu wabonanye na Yesu tetuvuga ngo amen atukuse urukundo rwarabuze mu bakristo abakristo urukundo rwarashize abantu basigaye babona abandi batebagaye gatoya bakavuga ngo aho reka bone abakristo baturanye batakira mukanya nibyo abaturanye mutagihana imboga mureke mbabwire hari ibintu bimwe muzamufasha bitabaho by'ububandi gusa umuntu akaje gufasha umuntu ruhengeri avuye Kigali akaje gufasha umuntu ngo mumpeze akamamufasha numugisha muke ni purusa mana we novuga na gatyerse kumugisha imana ikunda abaturanye usize umuturanye ashonje kuragenda gutanga mu ruhengeri utanga ibiki Bibiri iravuga ngo nimba utazi uwo muturanye ni gutubesha ngo uzi Kristo abanyabugogo nibo bagowe wasize umuturanye ahwera ntahusagira ntakotagira ugiye kuri Yesu uri nyabugogo uramuzi uzicamuzanye uzi wabo tiyoba yaraje kugira ngo akujane ibyawe ahubwo murebane abakristo barebana mukunda urukundo rwa kivani nibyo yonatani na Dawidi ngo bigeze gukunda urukundo bibiri iravuga ngo bari bameze ngo nk'imigozi y'akanyabutatu umunsi umwe Dawidi yarahije Dawidi yonatani yarahije Dawidi aramubwira ngo mbwiriza ukuri kunkunda Dawidi aramubwira ngo nukuri ndagukunda arasubira aramurahiza mbwiriza ukuri kunkunda Dawidi aramubwira ngo ndagukunda arasubira aramubwira ngo mbwiriza ukuri kunkunda Dawidi aramubwira ngo ndagukunda niki kizonyemeza kunkunda ati nuko no mugupfa kwawe tuzafa ngo bagira imitima yabo barayisobekeranya iba umuntu umwe twebwe abakristo abayumbi abayumbe nitwe twatugambana abapasiteri twasubiranyemo abamama b'abanyamasengesho basubiranyemo bagasengana saa munani saa kenda ngo se ngo wabonye naka ngo ariko SP ngo njewe ngo niyo yaje gutarama njewe sinza mfashwa SP wa Kristo Wa Kristo Bali mwenendo wao hao badiliki usipoteze bure uokovu wako tugira gutya haleluya muri tayari dukunda n'urukundo rwa kivandimwe habe niyo wotaramu dutanu mirongo itanu na turindwi ukongeraho mirongo itanu na dutandatu polisi ijana polisi udutatu tundi udafite urukundo ngo ni nka kurya kwikengere ngo izivuga gusa ikavugira ubusa ahubwo hari ikindi kintu kiza kintangaza ni gute uzunezerwa warayo itonganye n'umuturanyi reka nkibaze ni gute umuntu yotongana n'umuturanyi yashikana akanezerwa hari abandi bakristo nabo baza banezerwa batonganye n'abagore ariko narahumiwe ariko yemeye ariko umunezero uza ufata abantu kwinshi ese umugore iyo bande batwatonganye namara nkanezerwa abo ngabo ngo ni abagizi ba nabi bameze nka Diotrefe kanani nka Alexandre w'umucuzi w'imiringa binabo ngo ni abarwanyi by'ubwami bw'Imana bena nabadakenera ko dutatera imbere nabagira amakuru y'incamugongo bena mubirinde ariko tuvuga abarwaniye kwizera bera bahawe rimwe bakageze iteka ryaho titwavuga ngo amin ahangaha titwavuga ngo amin reka mbibwirire intwari z'Imana zarwaniye kwizera bera bahawe rimwe nimara nicare
harabagabo batatu mvugaho nuwa kane naza mubimbabariremo kimuvugaho ndabeshe numunezero ariko nateguye batatu abagabo barwaniye kwizera basa n'ibyihebe mu by'Imana je bizambwira abakristo ngo tube nk'ibyihebe birya bizabyiturikizaho ibisaso kubereke kubera ko iyi nzira twakomeje irakomeye kurushuko wewe ubitekereza ntabwo twaje muri ambiance ngo dusokere kukibuye kumazi ha aha titwaje kwisiga amavuta meza ngo duce uru rugenzi surwa abantu bazabisiga amavuta ngo bace nurwa abantu bazabafukama mu mavi yabo hagakoboka yego uru rugenzi kurwanira kwizera bera bahawe rimwe bibiri yisivuga ngo mubaze mwiyange nimumara mwikorera umusaraba nimumara kwikorera umusaraba munkurikire mutegera abakristo babaje mu ijuru uru rugenzi surwa abantu bagenda minenegwe batembagara mu muhanda ubu nyine hari impango umugore umuhungu ari mu gushitsa ku cumweru agasiba ku cumweru agasiba ku cumweru nk'ibyumweru ka bitatu abaherutse gushaka munsubize muzamusiba nk'ibyumweru ka bitatu bibiri seko batabasubiza kandi bari hano reka mvuge bibiri emabure nikambwiye noneho baje kuza gusenga bakarindana kandi ni byiza pe bamara ikiza kintangaza canguyemo umukobwa utarwaye malaria na gripe bakamutwaza isakama umugabo agakubita isakama yarangize ikindi kintu cantangaje ariko uru rugenzi rurakomeye mu kagira imana tawe ufite isakama arega moyize ngwino hano shanga utangireho ruge moyize abaye umugore mbaye umugabo weme akagenda gatekeramwe ibiyo ipuderi zamushwara udutinditindi tujya twabagore mutayobewe yamara gushiramo none twaje gusohoka ngo sharing ngo twaze areka abakristo mana umukobwa utarwaye malaria urabumbatije uri kurikoreza akasikariye kamwe ngo uterure ubembereze uru ruganze surwa abantu babagenda bikoreranye surwa abantu babagenda bafatanye n'urugenzi wikorera umusaraba warangiza kwikorera umusaraba ukareba yose tumbira yesu wenyine niwe isubizo tumbira yesu we tumbira yesu we wenyine we ayi tumbira yesu we tumbira yesu we niwe isubizo ayi tumbira yesu we tumbira yesu we bavuga ngo amina n'urugenzi rwo kwikorera umusaraba wa Maruko agenda umunsi umwe mu Kristo habwira umugore ngo senti mama wana kwisigiye kurimbuka umugore ati banzure indi tuzogenda mu kundi kwezi ukwezi kugashira mwabana ati mama ubona kwisi yayigenda ija kurimbuka ati papa urashaje vie abahungu bambaye amapataro adafite imika agera uri mu kugira ngo umubwire ati peti ko wambaye ipataro tibuka ati muzaye urashaje vie vie ngusuzugura irya mukuru ngute mukosa atatemye ngo azate mu murundi ngo arangize mu Kristo ngo abarebe abona nta gahunda bafite y'ubwami bw'Imana amaze ngo atore umuzingo w'igitabo azinga ipataro amaze ariruka umugore ati sheri sheri mu Kristo nta busheri ko ndabona iwawe uja siyo mpaheje yamurinze ngo mutwaze isakame nta sakame yamutwaje mu Kristo yataye umugore n'abana yama yarara amaze ngo aje kugerefa haleluya wa ngo agenda ataka bugingo buhoraho we yego bugingo ngo aje kugerefa ahura n'abagabo batatu hatase kwa sinzi ipataro
ugiye kugarura inka hato inka timamo bana ku uyu mudugudu turi mugiye kurimbuka babaga batarikosha mukirizo wavutse ejo bundi tungana gutya niko abakishwe mbere bazatubwira ngo se Michel we kuri irega ubu Kristo bwananiye ntakanana nibushaka umunani nje bazabushobora ati so nyamujija nino atariko banzu nkumbwira ibintu bonye nibyo tugiye kuboniriye mukirisi ngo aricara murake mbabwira amakuru y'ijuru azaryo habake habayumva ariko kuyakorera zarura atereka nkubwira amakuru iriya twatusha ntandwara icakabiri hatoye ntabaza abasha gupfa guhamba icagatatu ntaguhinga nyamujija nino ntaguhinga ati ntako aho icakane atiri yanukunezerwa gusa tuzaririmba haleluya ozana ati tugende ya matora kera atangiye kwiruka mu Kristo atese nyamujija ni wowe kuriruka nta bintu bikuremerereye wowe nyamujija ni ati twiruka turariraramo mu Kristo ati ntawuze urara mu ijuru none haracariho ibirushahana imbere haracariho ibitubabaza ngo baje kwikoza mu kabande bagwa mu isayo gahinda gasasa ngo agenda chokera amanuka ngo abwira mu Kristo icondo cha mukimugeza atase mu Kristo nibi byiza bari kumbwira tuzobona mu ijuru wa ngo atangira kwiyogorora asubira inyuma ngo agere hakurya neza ibyondo bimaze gutibuka aramubwira ngo sha mu bagabo babashukanyura igihumbi ugende usoragwa ibyiza wenyine nje basubiye mu mudugudu w'irimbuki ngo arakubanuka mu Kristo ngo arambuka titwavuga ngo amina iri juru twatujamo rirakomeye kurwanira kwizera bera bahawe rimwe bakageza itekanya samuhimbaza umunsi umwe yafuta yari umuhungu w'ikibyarirane yari yaravutse ku mukobwa kandi muri Israheli umuntu wavutse ku bakobwa ntiyagiraga umurage n'agaciro abantu ngo baramusuzugura ariko ngo Imana imuheze umutima w'ubutwari wo kurwana amasasu imbundu yari umusirikare bene se baramwanga bene baramwanga baramusuzugura yefuta ngo yegera Imana agatarama nijoro agatarama mu rukerera noneho urugambiriye ngo rurakomera mutegera bera barwaniye kwizera rimwe bakageza iteka ryose urugamba ngo rumare kubakomerera atari ko ubundi abasore bafite base na banyina baraguma bapfefuta karakora iki mu muhanda mugende muzana ikibyarirane kibanze gipfe cyo ge turamenya ibindi bize reka mbabwiza ukuri satana azavuga ngo dupfe Imana ikavuga ngo murabaho abarozi inzi za strategi z'abarozi njewe kandi sindaroga ariko niko nzambabona habe n'ubunyine baje kugatira amateraniro bari muno mureka mbabwire za strategi z'abarozi bazabaza kwa ngoga bakavuga ngo ufite abana bangahe afite ubwana bubiri ariko twanzirize kumfura bagakubitaho igiheko cy'icupa cyangwa cy'isunguru sinzi iyo baba babikuye bagakubitaho bakubitaho akana kakabyuka kakaja ku ishuri bwaca bagasaba musada ruhengeri kamanuka bagakubitaho bikanga ati nyagatare niyikomeye nyagatare kamanuka igakubitaho ikanga ati tanzania ikaze igakubitaho bikanga reka mbabwiye iyo abantu bavuze ngo dupfe Imana isivuga ngo urabaho bibiliya isivuga ngo nasanze wigaragura mu ivata ngo ndavuga ngo baho iyi Imana ifuza ngo tubeho tusa tubaho kubwa isezerano ry'Imana titwavuga ngo amina ba haleluya wa haleluya ngo baraza ababwira bifuta ngo urashaka urugamba bifuta arababwira ngo mwari mwatindiye ariko mbere yo kuja mu rugamba ngo arazasha kumukikira ngo abanza kubwira Imana ngo se Mana Jezi ngambona ngambo kuna bahari mkono wa Bwana atasa bimeze gute Jezi ariko muzamureka tugendesha Imana ina nisho abakristo ntibazapfa kugenda gusaba iboro tugira ikintu tugomba kubaza Imana ngo se uyu mwaka uzogenda gute titwavuga ngo ami naba Imana iramubwira ngo yefu urabatsinda nk'utsinda umuntu umwe ariko naje hariho kondisiyo nubatsinda urampeza iki nikumpeza njewe yefu taramubwira ngo ikintu kiri buseruke imbere yanje cyose cyo mu muryango wanje nzakigutangira yefu taragenda munsi wa mbere
munsi wa kabiri murabizi yabagabo bagiye ku rugamba abagore nta mutima muza musigarana uzuvuga ngo waje araza cangwe ndahaza akagira gakobwa kam hari abagabo barwaniye kwizera abera bahawe rimwe saken ngo baravuga ngo baragaruka bagiye ku rugamba agakobwa karoga muri dushe kambara kirato kambara ikanjo ngo kaguma kurangiza ku misosi aravuga ngo papa naza nije umuteka ima igi izi yeme mureka mbabwiza ukuri mwa bakristo abantu bari mu guhiga ibintu ntibahiguri mufite probleme zikomeye tuza duhiga duhiguri kuko natwari bitunanira hari igihe umuntu ahiga ikintu kinini kubera ikibazo kinini waje kugihigura kikakugora ariko mbere yo guhiguza ubanza utekereze yefuta ngo azayishimye agakobwa nako nako karitayarisha saken ngo kagira gutya ku misozi ngo babone ingabo kuziraza n'ibyishimo zari zasinze uruga agakobwa ngo gatangira kwisuganya kerekera inyuma y'umuhana ngo kagere hanze ati dada we dada hari ibintu bitatu imana yakoze kwanza yabanje kwirukana ihene marayika w'ihene arazishorera zinjiza igisambu marayika w'inkoko ibintu byose bikomoka kwa yefuta ba marayika zamaze ibijana murerekeza ino yefuta araturuka ino ntimwoseruka ngo arimo ndagerageza yefuta agakobwa dada we ariko dada yari nziza ye sare papa papa sinzi papa dada ariko uzi umukobwa waguhamagaye da gira imbaraga data wa dada we dada yefuta ati dada dada wewe wabaye gute wewe aho nabaye pa kurakaye ni iki niki kurakaye pa ndareka kurakara navuze ngo igiseruka nico zatanga aho umukobwa aramubwira ngo niki kikubabaje kwimana yagutabaye ku rugamba kandi ko sibyo watsabye nje umpese amesa abiri gusa sezera ubukumi bwanje nimara uzatanga haleluya wa umukobwa wa yefuta amesa abiri yaseze ntabwo yagiye mu muhana ngo agende yinjiriza n'umuryango ngo yagiye avuga ubutuma abwira ababo ngo mukomere muri uru rugenzi ngo kuko ni urugenzi rukomeye ko turarwanira kwizera abera bahawe rimwe bakageza iteka reka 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 utasaza amasaha arashize reka utasaza amasaha arashize dimere parte sa fila ko ariko ndahumiwe none muhangandara tugira gucyaba haleluya wa haleluya haleluya Isaya futa ngo aramubwira ngo mukobwa wa ugise neza kuko utanze genda usezere ngo arasezere ngo habe umugoroba umwe ngo aramumanura amushira ku musozi amuca ijosi ngo aramutamba ngo Israel iracibuka umukobwa wa yefuta tekereza abo bera barwaniye kwizera bahawe rimwe tekereza bera bataza abana babo bari bafite umwe tekereza abo bera barwaniye kwizera tekereza abana uko gushishika titwavuga ngo ame Samuel, timbre de salato. Usho do hembure. Usho do hembure, mano. Tura kuridi. Abasa hembure. Subira mowe. Sanani baranga sawe. Usho do hembure. Tura kuridi. Abasa Kaime, kangara salari ale marisa la tra. Zawe, ujo tu hembure, turakuri mbiri ya nawe, abasa hezeo. Yesa zaza kujana biu. Yesa utaza jana banya mafye. Yesa zaza jana batu bahaza magara ya. Titofuga nguami? Amen. Titofuga nguami? Musume Bartomayo. Ngobara mubwira ngo ihakane imana Bartoma. Bartoma yarababwira ngo sinyihakane imana ya Israheli ngo kuko najanye n'Imana mbona ibitangaza by'Ima Bartoma ihakane imana sha arababwira ngo ya reka mbabwize ukuri kw'Imana igituma abantu babambara amasiperi bakaza mu itorero nuko itotezo rw'igitorero ritaraho
kaba soda bakinjira hariya te te atasa nibanda bemera Yesu Kristo tumwonyomboka mwese ngo cano muri Madrid ariko Bartomayo ngo baramubaka tumwaza Yesu zigale vola sha ngo mfatira zamura Bartomayo akaba gwaroho kugeza chanya agafwa reka mbabwira amakuru ya Yesu Yesu tazahita ku bantu babashinjwa Yesu azahita kuca yavuganye nawe mu mutima Yesu tazahita ku bukene ufite azahita kuca ufite mu mutima aho Yesu tazahita ngo wabuze abana Yesu azahita kubuze ufite yimye Abraham umwana ageze imyaka y'ubusaza ariko kubera ico yari yaravuze aza kumuheza umwana w'umuhungu Imana tizahita kuri Kristo ugiranye iminsi Imana izahita kuca mufitanye nayo titwavuga ngo amina ba warangiza Bartomayo baramubaga n'insembe baraba atariko sha ko tuciye ukuboko kumwe wakwemeye ukihakana Imana Bartomayo arababwira ngo yaye mugire vuba mubage ninda ngo atege inda barayibaga kandi ngo bari kwakuraho uruhu bukebuke ngo bakabanza bakamwanika kuzuba kandi ngo bamara bagashiramo nakunye mu gikomere uzotegera iyo wikomerekeje bagashira mwakunye uzumve maomboleso ngo baramubwira bageze kunda tese umugongo ntiworeka ngo dusone ati mubage vuba ngo barabaga nyuma y'iminsi itatu Bartomayo ngo araceka bene abo bagabo bahaza magara yawe bene abo bagabo bahaza magara yawe ngo baraturindiriye abo bose barinze kwizera kwabo abo bose Yudarandika yandikira abayuda arababwira ngo mushishikarire kurwanira kwizera bera bahawe rimwe bakageza iteka ryose Pahoro yandikira Timoteo aramubwira ngo njewe hamaze kumera nk'ibisukwa kugicaniro ngo igihe cyo kugenda kwanje kirasohoye ariko aramubwira ngo narwanye intambara nziza ngo narinze ibyo kwizera ngo igisigaye bikiwe ikamba ry'ubugingo ngo ijye umucamanza azampa kuri wa munsi ariko arirahira aravuga ngo naba Michel ntibara naba Alex ntibara naba Alexandre ntibara naba Fred ntibara abo ngo nibamara gushika ima ngo izavuga ngo murakase bene data ngo kuko mwanesheje simba titwavuga ngo amina abantu bari mu gukizwa bagasa n'aba bakenga Imana akaza asa n'uwa wikenga nk'ahita gishoboye reka nkizwe nanje nje mu ikorari ariko nanone primus imwe nta kibazo haracyari abayumbe bagifroda reka mbabwire undumwe titwavuga ngo amina titwavuga ngo amina atukuze Daniyeli mugabo ukundwa n'Imana Imana yirahiye abagabo batatu iravuga ngo Daniyeli na Nowa na Yobu ngo niyi Imana yo bagarura no bakize ubwa ariko ico nagambire gukora nkagikora ese wewe bari Imana yari yakwirahira yari yavuga ngo muri korari ya niyihabye Karuvari Imana yo kwirahira mama we ariko Karuvari mwenga bahaguruka korari ya Karuvari tere Imana ibaheze umugisha Imana nizo zibarangize zibirata ivuge ngo mu makorari ari ku isi Karuvari na irimo muza abantu bazatugirira ishare naba pasiteri dukorana muza abantu bazatugirira ishare n'abaririmbyi turirimba abazatugirira ishare n'abo ducuruzanyaho barya tuzadusengana nibo bazabaturarira ku ijuru Daniyeli ngo abo bakorana mu kazi baravuga ngo ese
wa mwami we ntwabona uriya mushenze karagusuzugura ahubwo tugira ikigirwa mana tugishire hariya tuzatugisenga izindi mana uzicecekeje Daniel ngo amenye makuru iwe ngo akaza senga gatatu samoye ai kundu wangabisha ai wija baba yombe ai nyongelela nga Yoshua Mugitondo sa moyo agatora ibitabo akaja kokaza sasit akaza ai sanani baraga sawe ushuduhembure akabwira imana ngo mana ya Israheli niyo turi mu gihugu cy'ubunyage tituzakwibagirwa kukuri imana yawe nisho nimugoroba yataha saa kumi n'ebyiri santo akicara ku musambi mana wadutabaraga mu minsi ya kera ngaba bagabo bahaza amagara yabo kubwo kwizera ngo waje kuba mu gitondo kimwe abona abapolisi n'abasoda ati umwami aragushaka iri hepfo Daniel yambara urukweto yambara abakosa arasohoka akaza agenda abwira Imana ngo Mana jewe ndacyari kumwe nawe sinohemuka ngo agere imbere y'umwami umwami amwinjiza muri biro ariko Daniel tuzi ko ngukunda pete bakugambaniye nabibonye ariko genda nawe ugerageze Daniel aramuha amahirwe ya nyuma Daniel aramubwira ngo tunyinginge nta amahirwe nshaka nimba wica wice amaze ngo umwami ngo azabirangwa n'uburakari bene bwa bundi hari uburakari bw'abasimu n'aba diamond ubwo burakari nza mubona ku bagore iyo satani yamufatiye ku irobine akiba ngo se nguranze ngo umukobwa w'abana akugira amagurane sabire ariko abazimu bazakangana ye ngo se nguranze umukobwa w'abanyanaka wakoze iki hari indege wakoze abasatani ye ngo abwira umwami ngo nta kibazo ngo abazana abasoda baramushaka ngo abwira abantu barinda intare arababwira ngo muzifunge amafungo y'iminsi itatu ese reka mbaze iyi ntare zibatamo Daniyeli nta mafungo yabaye intare zitatu zananirwaga Daniyeli ariko kugira ngo satani banze dukange izi banze katwereka ibikomeye Daniyeli ngo ntiyareba intare ngo azikubita amaso zayuye zigira amerwe yo kurya ngo akazarangiriza ubugingo arababwira ngo nimungirire vuba ngo ndiko ndarangiza nyuma y'amenyo y'intare ngo ndangije y'ubugingo bw'iteka ryose dufite ubugingo ngo bufite dufite ubugingo dufite ubugingo mw'abakristu abakristu bizeye ima babarwanira kwize dufite ubugingo ni ukuri kw'ima tuzasha mu ijuru takizabuza bizera kuja mu ijuru Daniel ngo baramuterura ngo baja guterera bakagaruka atariko Daniel twabona uburyo zazasama nyabona Daniel ati mugire vuba bwana ijuru ryankumbuye iyo satani yayikukanga niko isi kugira ngo batereramo naho mu rwoba rw'intare hari habaye ibiganiro bitatu nibyo ngiye kubabwira twavuga ngo amina intare yo mu muryango wa Yuda yari yamanutse ibwira intare ntoya irazibwira ngo uriya mugabo uje ntazi aribwa murangarurira amerwe yanjana mumpa amerwe ngo amerwe yose marayika arayafata mu gifusi asubiza mu ijuru ngo abwira intare ati mwebwe tuza murakora ikintu ushaka muraraza umushyitsi w'imena murerekeranya ibigongo Daniel abarare hagati intare ati yavuze ordre chef icya gatatu ejo mu gitondo nzabaheza ibyo muzorya intare ati avuze ordre chef marayika ngo arazamuka aje mu ijuru tituvuga ngo ami haleluya marayika ngo arazamuka ngo aje mu ijuru ndagushima mana iyo turi mu mana ariko tugira amahoro mana ya Israheli ariko muzi iyo dusinziriye twataramye nk'uko dutaramye muzi ibitotsi turara dusinziriye muzi abarozi mu kanya gato ya saa sita barambara ubusa bose
abagore na basebukwe na banyirabukwe bose barambara ubusa nico kiza kimpabasa bose barambara ubusa bahurire ku gisimenti baje ku organizata akabaras aras le duhese imana icubahiro ba haleluya ba Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuitikia. Shwayele dalanga, triberi zalandre de for. Kerme parita di zafir. Ame. Duhe buyu soba nuri chan. Uko twari ko twifasha twenye. Akamabwira makuru we. Titwavuga mbami. Daniel ngwagase mu rwobo rwita. Intare zerekana yo. Imwe yerekeri iriya indi yerekeri indi yerekeri iri. Kama karenza amaguru ka data hagati y'intare karagarama ariko abakirisitu ngo atangira kuririmba indirimbo z'amashimwe nijuru hari imana nijuru hari imana nijuru hari imana nijuru hari imana nijuru hari umwama buri bitotsi ngo buri bitotsi abwira abahereza atese nibiki bishaba abahereza basana ubukobwa bwambaye ubusa nk'ubu buguri nepfo mu mugi ariko umukobwa wambaye ubusa tamani murimwo
Timukaje no gusenga ngo mupime. Umwuka wiwe ugereye mu kwambara ubusa. Ibindi mama amuhudumya ni ibiki? Pahora yaravuze ngo nimushaka muzamwambara mwikwize. Mose umunsi Imana imubwira yaramubwiye ngo abantu biyeze iminsi itatu boge bitera udupalufi. Umukobwa aje yatunese hano yambaye pasuri gera ha ngo ariko aratamba namwe mukama munezerwa. Tabu. Titwavuga ngo ame. Mu gitondo ngo aramanura abahamagara Daniel. Daniel, Daniel mugabo ukundwa n'Imana. Aravuga ngo karame mwami wanje we. Atase. Imana ukorera yabashije kugukiza. Daniel aramubwira ngo umve kubwire wa jewe nawe ntacho tuzadupfa wa mwami we. Nimbere ya data uri mu ijuru ntacho nayikosheye. None nyine. Tiburu rwingo zamuke. Ngo azamuka kuri sikariye y'urwingo. Ngo arangize kuzamuka marayika aramanuka nayamerwe. Abwira intare ngo mbo mwitegure mugiye kurya mwakire. Amaze amenya arasubira aratyara. Ati mufata abagabo bagambaniye Daniel mubosane hano. Mufata n'abana turebe. Ngo bafata ikigabo cya mbere zirakacakaca. Igitaramo cyo kurya amagufwa n'inyama. Amasataniye akasabwira Imana ngo bacakire. Igiye tunesheje tuzatuvuga ngo uragahoraho wa mana. Iyo Imana yadutsindirishije tuzatuvuga ngo uragahoraho wa mana we. Haleluya we. Dufite ibyiringiro bifite ubugingo. Dufite umugabane mu bwami bw'Imana. Titwavuga ngo ami. Rero no trashes. Rero ekota ndina. Reka ndangiriza kuri iri jambo. Dushishikarire kurwanira kwize abera bahawe rimwe ngo bakageze iteka ryose. Reka mbabwi mu ijuru tuzaneze. Imana ngo izahaguruka ku ntebe yawe. Yes, ngo hagarara imbere yawe. Ngo hamagara maze. Nyabirori karame nyabirori ngo atambuke nyabirori we ngo urakaza neza mubawe data ngo kuko wataramye Imana nti waroga nti wasamba nyabiro ngiye intebe ngo ngwino wicane. Yes, ngo yitambike nyabirori ngo amubwire ngo mwami nyabirori ganiwe nafiriye none yaje umwami ngo ahaguruka avuge ngo urakaza neza nyabiro ngo wanesheje si imibaba. Esipe esipe Yesu pakara kifiriti. Umwama mubwira ati wewe espesinkuzi wana wakaza wambara ubusa wakazugusha abahungu bakaza bakwifuza wambaye ubusa. Oh, dore inzira yawe. Ngo Yesu pahindukira bwira Imana ngo nukuru kw'Imana ngo ndagushimiye kuzukutazuca urwakibera ngo nako kidunda rike kagende. Satan ngo amubwire ngo urakaza neza ko nagushukishije ibishuko fatara ngo urakaza nawe ngo uzubabare naje kuko ngiye kubabara. Ijambo rya gatatu ngo Imana izokora ntitwavuga ngo ami ngo izaduhanagura amarira yose twarize ku maso ya ngo izatugarurira abacu bapfuye ngo izitubwira ngo ngaba ngo abanesheje isi abera bariya bagabo ngo basabataka babe ngo bakavuga ngo se uzageza ryari ngo guhorera amaraso ya ntitwavuga ngo ami twigira uko twigira. Yesu karaza dusambane cyane. Mwisi aibe, aibe sana. Sherati. Azidi sana. Azidi sana. Mulozi. Aroge sana. Azidi sana. Muongo. Azidi sana. Azidi sana. Muambaji. Aombe sana. Aombe sana. Hallelujah! Ijuru ryabera turaritegereje. Tuzabona intwari z'Imana mu ijuru zimwe zagende kuri goma. Tuzabona gafirita watarame Imana amarembo niyogoroma. Tuzabona intwari z'Imana zimwe zagende mu minembwe. Tuzabona refera rugakaza wakoreye Imana amarembo. Tuzabona intwari z'Imana mu ijuru zimwe zagende mu Bugande. Tuzabona Kabuye
wakoreye mana amarembo tuzabona intwari z'imana mu ijuru zimwe zagendeye muri sura tuzabona rugaraba umuhanuzi w'imana amarembo niyogororwa tuzabona intwari z'imana mu ijuru zimwe zagendeye n'i Burundi tuzabona barutekereza bakorewe jenoside amarembo niki gitume bataririmbye nyogosenge na nyoko wanyiwe nuko ntacyo yakoze bakuru bawe niki gitume batazababaririmba kuriya ntacyo bakoze ariko intwari ntizipfa izigiye kubaho tuzabona intwari zose zagendeye umurenge tuzabona abagabo b'imfura tuzabona barwaniye kwizera Pahoro aravuga ngo jewe maze kumera nk'ibisukwa ku gicyana ngo igihe cyo kugenda kwanje kirasohoye aravuga ngo narwanye intambara nziza narinzi byo kwizera ngo igisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo ngo igihe umucamanza wanje azampa kuri wa munsi ararahira arivuguruza aravuga ngo senjejenye ngo n'abarya bose ngoga ngo barinze kwizera kwa kuba nko kubitamo sha mbaze ndebe maherekezo yo kwica kubitamo mbaze ndebe Sifio.